nkomeje kubashimira ku cyizere by'umwihariko mutugirira inshuti zacu abadukurikira buri munsi ku inshuti z'ikiganiro cyacu mbabwira yuko tubashimira cyane kandi ko dushimira uruhare rwanyu muri iki kiganiro. Ndashimira cyane abantu batwandikira baduhamagara ku matelefone, umusanzu wanyu wose mutanga turawakira kandi ndabamenyesha ko tubyishimira cyane. We are really very thankful. Nous en sommes très reconnaissants. Muri kumwe nk'uko bisanzwe na coach Esdras Karekezi, tukaba tugiye kuganira ku buryo umuntu yazamura abacuruzi, abantu basanzwe bacuruza bazamura urwego rwabo rw'ubucuruzi. Ndashaka kuvuga ariko mu buryo bwo gutanga bwo gucuruza mu gihe bavugana n'abakiriya, bwo gucuruza bakavugana n'abakiriya ku buryo babagirira n'icyizere. Akenshi iyo urebye ibyo ducuruza usanga ducuruza ibintu byo mu bwoko bubiri, service cyangwa se produit. Ni gake cyane umubare munini w'abantu bazi iyo umubajije ngo se icyo ushaka gukora ahita akubwira ati ngewe nacuruza nk'imyenda, nacuruza nk'iki, ariko ni gake cyane abantu bavuga kuri produit ya gatatu ariwe muntu. Umuntu ngiye kuvuga bitandukanye na bya bindi abantu bita byo gucuruza umubiri cyangwa kidashaka kuvuga icyo navuga ngo selling yourself, kwicuruza wowe nk'igicuruzwa bakabanza bakakugura. Ndavuga ko abantu benshi baza bagana service yawe ntabwo icyo babanza kureba mu by'ukuri cya mbere baba baje kureba produit, ariko ni iki gituma bagurira umwe bakareka ubundi? Ni ukubera ko batandukanira ku buryo bo ubwabo bicuruza. Icyo ni cyo akenshi bavuga ngo ni customer care, ariko reka mvuge ni ukwicuruza cyangwa kwigurisha wowe, abantu bakabanza bakagura uriwe personality yawe, ubumuntu bwawe muri ka kazi. Sindi kuvuga ubumuntu gukuza umucuruzi ukajya umuha ibyo utagombaga kumuha, ahubwo ni uburyo ugaragaza ubunyamwuga muri ka kazi ukora. Iyo turebye mu mibare, mu byegeranyo byagiye bikorwa, reka turebe tumenye n'impamvu abantu bamwe bacuruza abandi bakora byinshi abandi ntibakore byinshi. Reka turebe hano kuri iki kigereranyo, kuri iyi tablo bigaragara ko abantu bagera ku mubare hafi 80% bari muri business baba baje kugabana 20% y'ibikorwa muri business. Baba ariko baje kugabana 20% y'ibikorwa muri business. Ni niyo mpamvu bavuga ngo byaranze, byarapfuye, ntibikimeze neza, ariko nta nubwo byigeze bimera neza kuri bo, kubera ko nta strategy yindi ikeneye kwigena akicarayo akagumayo agataha. Muri aba bantu ariko hasigaramo abantu 20% nibo bantu bari aha ngaha. 20% baragenda bakiharira 80% y'isoko. Nibwo ujya kubona ukabona abantu batangiriye business rimwe, ariko bamwe bagera kuri abandi ntibageze kuri. Muri aba bantu rero harimo ibice bibiri nabo. Harimo abantu bagizwe n'10% by'aba 20 twita ba hunters, n'abahigi. Akazi kabo no kuzenguruka bashaka abakiriya, anishyura n'abana batoya, anishyura n'abantu yewe batazi na produit, batanafite personality ijyanye n'iyo produit, ngo bagende bamamaza umuryango ku muryango bavuga yuko ibintu ari macuruza. Bagende bavuga bati twagizanye imyenda mishyashya, bavuga bati ngwino hano gurira ngaha, ariko ugasanga ni ba hunters. Icyo ni ukubona amafaranga, ntabwo yitaye ku byifuzo by'umukiriya. Kuko nubwo waba uri umuhanga gute, simbizi ukuntu wafata umuntu uri munsi yawe cyane muri personality, mu mibereho ye, ukaza ukavuga yuko ari uri bukuzanire umukiriya, mu gihe ubwe nawe atazi ibyo intego zawe naho uva naho ujya. Birashoboka wenda ko abakozi bakora mu kigo kimwe bose baba bumva kimwe intego za company cyangwa se ikigo bakorera. Hazamo rero 10% ryabo twita professionalism. Aba ba professionnel usanga biharira inshire 5, 10, inshire 20 cyangwa se zinarenga by'ibyo aba bose binjiza. Rimwe uzasanga
ari umuprofessionnel aho kumva ko ari umuprofessionnel usanga bamwumva bakunda kuvuga ngo no ngo abantu ngo buriya ngo umunyamahirwe ngo buriya ngo leta imuha amasoko menshi ngo buriya ngo abantu bose ngo niba ngo amasoko ngo wayihariye mu by'ukuri ntabwo ari ko biri ahubwo ikintu gikunda kugenderamo ni professionalism reka se tuvuge ko ibyo ngibyo ari byo bavuga bahita baza muri uru rwego ndagira ngo bwire ko ku rwego ntirujya rutinda kubaho ikinyuranyo cya hunter ni farmer hari abo twita ba hunter ni umuhigi hakaza na farmer ni umuhinzi umufama cyangwa se umuhinzi agera ku bintu byose yateguye aba yabiteguye neza aba yateguye umurima we akawutegura neza ariko umuhigi arya ibyo abonye ndashaka kuvuga iki rero ba professionals baba bameze nka ba farmers ni abahinzi ibyo bakora byose baba babiteguye ni gute rero umuntu abitegura icya mbere nuko ubanza kumva abantu ubanza se gutega amatwi abantu ku buryo ubahereza ibyo bakeneye bivuze ko kugira ngo ucuruze neza nuko ubanza kumva abantu ntabwo rero wakumva abantu uri kubumvisha igicuruzwa ahubwo ubumva ukurikije ibyiyumviro n'ibyifuzo byabo mfite igitabo cyiza hano cyitwa ngo ni consumer behavior cyangwa se imico itandukanye igendanye nabo twita abagura services zacu cyangwa se ba consumers ba consumateri b'ibyo dukora biba bisaba ngo nabwo umenye ba consumateri bawe b'ibicuruzwa byawe ni bande hari ibintu rero bigeze kuri bitatu nshaka kuvugaho ariko nkibanda ku cya kabiri cya mbere nuko 80% yo kugira ngo ucuruze mu by'ukuri kugira ngo ube umuprofessionnel ukore professionalism mu byo gucuruza nuko biba mu mutwe ntabwo biba muri service no muri product ucuruza ikindi nuko abantu bacuruza cyane bakagera kure cyane muri ba bya 10% navuze bagenda bakuba inshuro abandi nuko bahorana icyizere bahorana positive mental attitude ikindi nabo optimiste bareba kure bajya ibyo bakora byose bijya kure optimism rero cyangwa se icyizere kiva ku bintu birindwi ikintu cya mbere kivaho ni ambition cyangwa se intego intumbero umushamaduko wo kugera ku kintu runaka wo kugera ku ntego runaka ndashaka wenda ko mu mezi 5 nzaba nageze ku kintu iki ngiki ndashaka ko mu mwaka nzaba nageze kuri iki mu myaka 5 nzaba ndi kuri iki mu myaka 6 mu myaka 10 mu myaka 20 urumva ko iyo ni intego ariko umushamaduko wo kwigeraho nta muntu utagira intego ariko umushamaduko wo kwigeraho ntabwo ari buri wese uwugira birasaba kugira intego n'ahantu n'icyo ushaka kugeraho icya kabiri ni ukugira ubushake icyo twita courage ni ubushake bwo kubona ko inzira igoye ariko ukavuga ati ngomba kuyicamo iyo umuntu ashatse kugera ku ntego ndende ahura n'ibigeragezo birebire intego ntoya zigira ibigeragezo bitoya intego ndende nazo zigira ibigeragezo binini ni ukwemera gucamo ibyo bigeragezo kugira ngo ugere kuri za ntego wiyemeje mu buzima cyangwa se muri business yawe ikindi ni cya gatatu nicyo twita commitment kuvuga ngo aha hantu ngomba kubikora ntabwo nzagirekura kugeza mbigezeho icyo ni cya gatatu icya kane ni ukuba umuprofessionnel cyangwa se kuba consultant kuba ni ukuba umuntu ukemura ibibazo iyo uzanye ku isoko uje gucuruza igisubizo ukaba abantu ushaka kuvugana nabo ubazaniye igisubizo barakigura ku mafaranga yose waba ukibahayeho niba umuntu ari umuntu reka dutanga urugero mu buryo bwo kwita ku bakiriya bacu tuvuge ko ngiye gucuruza imyambaro minini ariko minini nako y'abantu banini niba ari abantu banini nabo ubwabo baratandukanye umwe ni munini no muhanzi ujya kuri stage kuzamuka undi nawe no muhanzi no mupasteri munini nawe ujya kwigisha kuri podium undi ni n'umuntu munini w'umwarimukazi undi murumva ko niba abantu bakora muri kariyeri zitandukanye no kubacuruzaho nubwo bose bari muri rwa rwego ntabwo bambara ibintu bimeze kimwe nubwo bafite taye zimwe cyangwa se bafite ingano imwe bisaba ko numva abantu kugira ngo nze gutanga igisubizo kijyanye n'ibyo ngiye guha umukiriya wanjye icya gatanu no kwitegura ni ikintu cy'ingenzi cyane kubera ko
bisaba ngo rezilita zose ugezeho ube waziteguye. Ntucungire ku bakiriya baguhamagaye, ntucungire ku bakiriya we bakugezeho gusa mu buryo bwizanye, ahubwo ukamenya no gusetinga ukavuga ngo abakiriya baza nabigizemo uruhare ni bangahe. Reka tuvuge gutya, niba ushaka success ni uko ufata inshingano y'uko 60% by'abakiriya bazi wawe ugomba kuba wabigizemo uruhare. Ikindi cya gatandatu, ingingo ya gatandatu mu kugira ngo ucuruze cyane ni ukwiga, ni ukumenya amakuru yose yibanze ajyanye n'ubucuruzi bwawe. Fata amakuru yose adafite aho ahuriye na business yawe uyashyire ku ruhande, uyima amatwi, ukurikirana amakuru, ukurikirana amanama, ukurikirana abakoce bafasha gusa kugira ngo business yawe ijye mbere. Niba ari telefone uhamagare ya yindi business, telefone za business izindi ziba ari iz'umuryango wawe. Icya karindwi no kufata ibintu mu nshingano, kuba responsable. Ibi bintu ko ari birindwi ni ingenzi. Sinzi niba na mu minota mikeya umuntu abafite ababivuzeho byose, ariko ku bantu baduhamagara bamwe bajya batwandikira barabizi yuko mbasha kubibabwira no mu minota irenze iyi ngiyi tukabivugana. Kandi intego yacu ni iyihe? Ntabwo intego ari ukuvuga gusa, intego yacu ni ukugira ngo ugende uhite ushyira mu bikorwa ibi bintu, ufate ugire ambition ugatako ubundi ndashaka kujya hehe, none se ko nshaka kugera hanga niteguye kwishyura ikiguzi cyawe ko harimo ibizangora, ukitegura kwishyura icyo kiguzi. Wamara kwishyura icyo kiguzi ugomba gufata ingingo ya gatatu yuko nta muntu ugomba kugukura kuri icyo kintu aricyo navuze kwitwa commitment, ugomba kugukura ku cyemezo ufashe. Ikindi, mu nzira yose genda uri umuntu udashaka amafaranga, ahubwo ugenda ukemura ibisubizo. Abakiriya bawe bagura ibisubizo aho kugura produit, bagura ibisubizo. Nibagura ibisubizo bazajya bahora babigushakiramo, ariko nibagura produit bazajya no kwishakira ahandi. Ariko we nuba igisubizo ku marangamutima ye y'ibyo yibwira n'ibyo yifuza, yewe rimwe na rimwe ukanamufasha kubona igisubizo cyiza kirenze icyo yatekerezaga, azakugurira kenshi. Ikindi, tegura, gira inyigo yo gutegura ibyo ushaka kugeraho. Niba utabishoboye hamagara abakoci bagufasha. I am here for you. I'm here for you. Success yawe ingana success yanjye. I will continue to support people. Reka mvuge icya gatandatu ni ukwiga. Menya gukurikirana amakuru umunsi ku munsi, uvanemo ibiganiro bipfuye, uvanemo abakwanze, uvanemo abagukunze, uvanemo ibintu byose bituma umutwe wawe udahugira ku cyo ushoreye gukora. Muri Bibiliya habamo amagambo avuga ngo nta muntu ushobora gukeza abami babiri. Nufata umushuti wawe ukamuvanga na business yawe birarangira bipfuye. Fata business yawe uyishorerane n'umuryango wawe, uzabigeraho. Icya karindwi, ibipfa ibikira byose biri mu nshingano zawe. Be responsible. Fata responsibility yo kugera ku ntego zawe, nta wundi ubihaye. Nyuma y'iminsi mikeya ufashe izi ntego kandi wakumva utari bugereho, ndabizi kuzavuga ngo hura nabikoze, byagezweho, koca yangiriye inama nanjye nayishyize mu bikorwa. Ndanabizi neza yuko atari buri wese, bamwe barabyumva bagahita bacaho, numva bavuga ngo ni ukwimanukira cyangwa kwizamukira, bagahita bagenda ntibabikiteho. Ariko ubyitayeho, wakumva utanabyumva ukaduhamagara kugira ngo tugufashe, natwe turiteguye. Ndabashimiye cyane ku mwanya muba mwampaye, ku mwanya mufata amamega yanyu mukoresha, ama-subscription mukora subscription, kudusharinga n'inshuti zanyu zikora gukora bimwe cyangwa se abo ushaka ko nabo bagera ku ntego. Ibyo bintu byose ndabashimira cyane. Hagati aho kugeza igihe tuzabonanira, yari inshuti yanyu Coach Esdras Karekezi.